Ivikane pasta. Urahamwe amafaranga 500. 500 kuri 100? 700. Bagwaye 600. Ubwo ho uragijana. Ahubwo reka ndagweze. Nora se ndakoza akazi gakomeye. Bahamagare. Ufite numeros? Ubahamagare ko ntega mu tonga taha. Kitangaza se. Cyangwa ukome. Oya, tavyo gukomana kuko we twarangije. Kumvikana rero mbaye ipantaro icitse. Nora se pantaro ko None se uragura ipantaro ya 500. Oya, nora se nsinyishe inzu. Fata hano fata ijana. Nako ijya 50. Kuni shana 50 ndaita kisha. Nore se murugo ku kibiriti cyashize wanyongere ya 5. Oh ya ntatanu ufite wewe yanga uziko zotanga inkwano. Inkwano hehe. Aho nyazafari. Nyazafari se sinoje kuko iwabo. Urakwa ni ipantaro bici. Oh ya ipantaro se ko ndoje gushonesha. Nka basi nyongera 5. Tago ngongera iyi 50 sigaye niyo kuja gutega moto. Wakuza umva. Turned out little boys into fighters to protect their families. So people like that. They need love, justice, and peace. Stop killing Malenge. They are people just like you. They need peace, love, and justice. Stop killing Malenge. They are people like you. Stop killing Malenge. Stop killing Malenge. Stop killing Malenge. Stop killing Malenge people. They are people just like us. Dear Congo, how dare you? Past, nako ntaguri past, ariko nangi nabaye gute. Urumva mugi. Je mfite imbeho, narwaye home, menetse kunywa icyaye ejo mu gitondo. None ko kene ifaranga. Ifaranga? Je nkubwe ko Nairobi yambereye ikindi kikeragezo. Je ndashaka ko nihungira kanahuse. Kwambaye ipantaro bikize. Ipantaro nasengira gute ko nubwene bunyishye. Igira gutya. Jewe burya Imana yandaye ubwenge. Ubwo ntajya mukoresha arabumpanga. Nakuntu twateke imitwe. Imitwe? Tuiteke bande sekanda. Oh ntabwo ntagara kuvuga turayishyira mu isafuriya duteka ariko wabaye gute. Nyine dukina abantu. Abantu? Ntagara akabumba umuntu. Mwira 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 mwira. Wowe nitubona abantu ba sibyo. Je ndama mbahamagara mvuge ati turi ku mwana umukozi w'Imana. Reba twavuye mu rugo sisizere se ubundi twavuye mu rugo kare tuzano gusenga sibyo. Urashaka ko mwana ngo duture abantu. Ube pasteur. Eh. Bazonja ni gereza. Hano hari gereza yawe? Bajanye ngo irango kamiti. Kamiti, kamiti, kamiti. Iri abazafunga bafunga. Nta nubwo mpaze njye. Wegera tugira ikibazo ubundi turahamagara mwene wacu. Eh, nje kurantera ubwoba kabisa. Wegera utya. Ni hazi umuntu sibyo. Je wenda abane n'inshuti yanje dusenga Imana nubwo twaje gusenga by'imitwe. Ni hazi umuntu ndahita amubwira ati ngwino nubundi usanze nayo ndi gusenga. Ngwino dufatanye gusenga. Naho ibikurikiraho ubindeke. Oh, ariko nta kibazo ndajya menshi subiramo tuza subiramo reka ahubwo uhamagana inshuti yawe jya tubyihore oya mana none sobanu twoburara kandi sibyo ayo turyo ndaguha 10 ku ijana nta kibazo 10 ku ijana ariko jimi nawe uramfinyiririye uzi ko ntogura n'umwambi w'ikibiriti none suzi dutwaye amafaranga menshi menshi wewe kare tuza ufite imbeho wowe wimbwira byinshi ndaguha ayo nshakana sawa nta kibazo kibazo niba yaguha Na kibazo turabika twese. Niba haze nyine nawe urashaka uko wigira. Sawa sawa. Ko nje napfuye no gukayuya. Ndumva meze nabi mashe. Wowe tubikore gutyo. Nu, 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 nu
karindi ntago kwa oya we wigira ikibazo amasengesho imana ntago zireba imyambaro basta basa bundi icara mashi utabayoboke oya reka ndore icarana ndabaze nanje nasibye kuja kwahirira ibanga naje papa we no shaka witara hanga ntago oya bizungu atazasenga no shaka witara sa murakoze ndabaye nyinshi pasteri ndagira ngo wadusengera mugenzi wacu nyine muvuga ibyifuzo abasengere amasaha yagiye oya mbere ko wadusengera pasteri ndagira ngo mumfashe kintu kimwe imbwa yacu isigaye ijya kuruta abantu nanjye ubwanjye isigaye ndusha kandi ari ijwitunze ubwo rero uyidufashe uyidusengere ngo mbasa azazigwara igifu wewe ntugire ikibazo washitse washitse ahangaha imbere ya byose ko ndama mbimurika imana ubunyine reka twizeye dusenge mana uri mu ijuru kuragije imbwa y'abana mana bizijyana kurusha abantu mana turayikweretse mana uyifunge mana nushaka kunayica ipfe oh mana mana dila gasina sina susisa muvandi imana nyeretse ikintu kabisa warayuriye beti kandi umaze kujya mijana Imana yabinyeretse kandi twa niki kutari gutubura Imana yabinyeretse tuza kugire abatari kandi urumvizo kugiye twese tumeze gute urumvizo rugari kuvuga araho ari wazungu tuza muvandi wageze reka kugiye ndagufata komeza Imana yakuntumyeho banza wumve siwe reka nkwereke ko Imana nakunyeretse wa munsi twaruriya bukwanje rukina oya imera cyangwa tuhakana nari impari ariko wasanga tuza tuza kandi imana irambwiye ngo 170 nuyacya uramugware kibagarira na malaria ndayise tuza komeza tuza tuza mana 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 we yo binga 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 kongole kansina asuni ding ling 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 muvandi imana irambwiye ngo amafaranga tuyacye tuyaje tuyacye iyo mana ayibwira imvugo tuyaje Chemba nkubwiye. Rero nimushaka amahoro y'Imana. Wewe amafaranga. Zeka neza. Zeka neza. Yo muvandimwe muvandimwe. Tuza imbere y'Imana tugakora ibyo bintu tuza. Mwina ucyara muvandi cyare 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 cyane. Icara kuko Imana nawe yakunyeretse. Izo ushaka gukora ngibyo abere yakorekanye. Tuza tuza. Ari cyakureba ko azereko. None usanze ariko. Ntago batubuye. Faste yakoze. Imana irambwiye ngo amafaranga uyampe ngende nyagura ngo mikorofone y'ikanisa. Paste rero ariko paste nanje nari nkeneye y'icyayi reba nazanye mu Kristo. Ariko oh bwana sifiwe amezaliwa bwa yose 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 Imana irambwiye ngo nusigane urushiringi wewe abanyakanya baraguhita emera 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 sawe emera imana sawe emera imana sana zana zana gusa nariya yonyine zana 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 ameza ari wa bwana iyo mana nawe pasta ameza ari wa bwana ameza ari wa mana tubaga dushimiye kubatuye amaturo turabakwereke uri kungubita cyane uramamesha mana we mana we Imana cyimwe amen. Rero bakuba Kristo banje amasengesho ni karangiye mutahi. Ubwo amafaranga arasigaye. Eh? Ubwo amafaranga arasigaye. Oya Imana tuzomenya icyo tuzakoresha ikoko cy'Imana mu rusengero rw'Imana. Nanye se dutahane. Tuzoyasanga mu ijuru. Bye bye. Abundi se ni aya. Muzaje gusenga ku cyumweru kandi muzitwaza sadaka. Angahe. Angahe. Umuntu sengsa sengsa. Kuri kimwe yatanze zuba. Birako. Kumvikane pasta urahamwe amafaranga 500 500 kuri 100 700 baguhaye 600 ubwo wowe uragijana ahubwo reka ndaguheze nurasa ndakoze akazi gakomeye bahamagare ufite nimero se ubahamagare ko ntega moto ngataha ikitangaza se cyangwa ukome oya ntabyo gukomana kuko wowe twarangije kumvikana rero mbaye ipantaro icitse nurasa ipantaro ko nurasa uragura ipantaro ya 500 oya nurasa nsinyishe inzu fata hano fata ijana nako ijya 50 kunishana 50 ndayitegesha none se mu rugo ko ikibiriti cyashize wanyongera yatanga oh ya ntatanu ufite wewe yanga uziko zotanga inkwano inkwano hehe nyazafari se sinzoja kuko iwabo urako n'ibipantaro bicu oh ya ipantaro se konzoja gushonesha nka basi nyongera ta tago ngongera iyi 50 sigaye niyo kuja gutega moto wakuza umva njenda tahago wandetse
zashara byarangiye je nawe ubushuti burangiye sa no faranga nubundi urazirya ntubyibuhe anakora byubushya ntubyibuhe none wewe were wa ahubwo wewe mane kugira neza kwa bike kira telefone mpa 20 20 reka ngwi 50 basi uranyongera ndagukubita 50 ariko ntiza yaka ndaje zojana kumutayeri ngaho nyine mera sana no impa ko arimbeho naringusibye ni kote ngahitahire na ngurisha ni kote oya oya rimpe nereka kumvikane impijo kote kuri 200 mama ejo bundi yarankubise natashe namba ya gatuzo agatuzo oya we barikumpa ni kote ndakibaza naragiye bampa iko nari nambaye sengere bampa 15 15 ariko uri nimbwa wewe ariko uzompamagara kuri telefone nzo kugurira icyayi cyayi telefone yanjye urayishanya ariko ejo nzamugarura uzoti ejo nzamugira zana abandi noneho duse ndarangiye mu Mombasa ni mu Mombasa iri ejo ya 500 na telefone ho no nasingurisha telefone aha nawe ngaha imana kugira neza ugendure tuzobonana ngiye mbonana nawe bye imana kugira neza mahoro imana bane nawe amen Ariko kumubona imbere ya kamera akaba ari uruziriko rw'abanyamurenge batanu mu gihugu cya Kenya bakaba barimo bakina komedi tugiye kuganira ku bijyanye na komedi yabo ndetse n'ibindi bikorwa ndetse na gahunda zireba uruziriko hano muri Kenya ndagira ntangire mbakira batangire batwibwira hanyuma tuze kuganira nabo mu kiganiro reka dutangire na hariya urakoze cyane banyita Mugisha Bwirimana kabandi umusinzira w'umwira kayiwacu ari kundonda urakoze cyane wa wenda nawe urakoze cyane ngewe ku mazina banyita Butoto Jean d'Amour Iranzi iwacu ni mu mikenke nkaba ndi umurundi muhondogo nkaba ndi umwishwabega murakoze twakire nawe bandi sa murakoze nanjye nitwa Nshimiyimana Cedric abandi umusama umurinda abandi umwishwa w'abanyabyinshi mu rugo iwacu akaba yari kundondo ndakeka sawa mugenzi wawe nawe nanjye murakoze kumpa ijambo nanjye nitwa Manzi Ivan nkaba ndi umwega umwishwa w'abasita nkaba mu rugo aho nturuka ari irundo amazina nitwa Irakoze Patrick nkaba mvuka ku Kabingo umurundi w'umwongera nanjye nitwa Muhumure Bienvenu abandi umunyabyinshi w'umugigi umwisha abasegege nagira dutangire mutubwira komedi mukina mukina mwitwa gute hanyuma mwatangiye gute okay sawa murakoze twitwa Sick Daddy Comedy ani iryo zina ryavuye murabizi nyine iki kibazo cya corona cyarateye mbere na mbere ndabyibuka twari twagiye gukina umupira dutashye nyine turi gukina umupira turabona ati reka dukora akantu nyine nka channel ya televiziyo sibyo nyine dukangurira bene wacu bazabaza muri sport kuko nta kuntu corona izaba ihari murangiza abagume mu rugo bicaye cyangwa biriwe bicaye nyine basangaho tubakangurira gukora sport dufata telefone ndabika telefone yari yanjye nyine kandi tujyana dufata ubuntu bwo video nimugoroba dutashye turabese se ariko nta kuntu twakora ikintu nyine gifite mana nyine gifite icyo gisobanuye turangije niko twatangiye hari saa 12 n'igice turatekereza dutekereje kwibuka ko kafi yari saa moya kandi tuvuga ati nta kuntu twaba tugikinye reka tuzabikoresha iryo zina nyine tugiye gutekereza ku izina karavuze ngo bitewe nyine n'iyo komedi ya mbere twatekereje amasaha tubana amashyi reka tuyite Sikidati ndakeka ari izina ryawe ngo Sikidati ntabwo ryaturutse hanyuma mugenzi wawe wenda hari icyo ashaka kongeraho kubwo impamvu yatumye mukora iyo komedi cyane cyane z'umwihariko kabisa murakoze kumbaza icyo kibazo mwene data bisobanuye neza cyane iyo twebwe ni groupe ya Sikidati yani iyo subona gutya ni groupe dukina komedi komedi titaye ngo turabanyamurenge cyangwa turabana yitwa Sikidati mwene data yabisobanuye byinshi mwabyumvishe waha mugenzi wawe mubaze ese wowe niki cyatumye cyane wiyunga na bagenzi bawe kugira ngo wowe wakora iyi team mwe mwakora iyi team niki wumvishe cyagusukumye cyangwa cyatumye cyane wumva ari ngombwa ko wifatikanya na bagenzi bawe cyane cyansukumye kwiyunga nawe ni wacu ahangaha nuko ya nje ikintu cyose mvuze sa numva bene data baseka none naje nimvamo ko ibintu kibyo nyine byo gusetsa abantu niyo mpamvu natumye niyunga naba ngaba tugakora ibintu nyine gusetsa abantu ndase mu bikora mu ruhe rurimi mukora mu giswahili mu ruhe rurimi tubikora mu kinyamurenge kubera nyine turi abanyamurenge ngo nyine bene wacu nyine bazabumva ko tayibyo turi gukoranya kandi none ni mu rwego se
mwese mwahuye kugira mu kine cyangwa hari uko bivuze wasanze ari impano uvuga abantu benshi baraseka no kuvuga ngo waje gusanga ari impano aho gushaka uburyo wayikuza eh ni iyo mvuze ikintu cyose bene wacu baraseka none ubwira nyine ngo umuntu nyine yiyumvemo ko nyine nzasetsa abantu byatumye nyine dushingo iyo six dati kuya tuzasetsa abantu nyine nabandi bari kankantu bose kurikirana ndo batandukanye wo banku dusetsa gatoya tuteye ko natwe cyangwa badukurikiye bose eh unyine ntago twateguye uko kake ya ninka takana kamwe ariko kaza eh nyine nkuko nguko twebwe kutubona ko turama tuja mu Mombasa uko ni tuva ko turama dutega indege ubunyine twama duhitana na Mombasa hanyuma wavukiye he je navukiye ku Ndondo iwabo ibirahi wewe wavukiye he Jewe navukiye muturamba kabisa wewe wavukiye nanjye navukiye ku Ndondo aho bita ku Mugeti kimigeti wowe nanjye navukiye Irundo wavukiye Irundo maze gihe kingana iki gute we hano hano muri Kenya mamaze imyaka nk'itatu n'amezi ntarindwi hanyuma umugenzi wawe hano maze imyaka 5 n'amezi 3 hanyuma hano umuntu aguruzi ruko rufite izi impano zigeze zitandukanye Hano muri Kasarani abahungu benshi bagira impano yo kuririmba bakina umupira indi yo kuzerera muba muri 6 dati tuyivamo 6 dati nitwe twayitangije hanyuma mukora iki cyane cyane niki cyatumye wiyunga n'abagenzi bawe cyatumye twiyunga nuko twarebye muri kino gihe cya corona bari bafunze ibintu by'amashuri tubona ntabwo twakuma kwicara mu rugo gusa nta kintu turi gukora mugenzi wawe wowe niki cyatumye wiyunga jewe ndi kwibuka hari umunsi umwe twari nk'abane wenda bona bacu bagazaza basetsa bakagira uti biranshimisha numva ko nanjye nyine nasayidiyana nabwira ngo dushimishe n'abandi bari mu mazu wenda nyine kubera ko nta handi hantu bari gusa ese mubona ari iki mubura kugira ngo impano zanyu zizabasha kugaragara mu bushobozi burahari ni iki mubura ese habonetse uwo batera inkunga ni iki mwo kumva mwosaba twebwe ikintu twosaba mu buryo bw'ubushobozi turi hasi wenda tubonye nk'umuntu dutera nk'inkunga wenda ndakeka ko uzadufasha hari ibitekerezo tuba dufite ariko kubera wenda ubushobozi buri hasi bikaba ngombwa nyine ko bitunanira ababyeyi ni iki wabasaba buri uyu munsi ntashobora kuyobeka impano umwana waba afite hari ukuntu baza bazimenya ariko bakabyirengagiza nyine wowe niba uri umubyeyi ukabona umwana wawe hari impano afite umugeragereze nyine umufashe umusapotinge muri iyo mpano murasaba ababyeyi turabasaba gusapotinga abana banyu mu mpano bafite mu bikorwa byabo nyine ntabwo twese dufite impano imwe hari umwana ufite impano yo kuririmba hari ufite impano wenda yo gukina umupira n'impano nyinshi ereza imbaraga kuririmba kuva ku mwana wenda niba atabaye dokiteri yo muririmba ko nihe nama wagira urubyiruko bagenzi bawe cyo nababwira impano isigaye ikiza abantu benshi abari abayihanze ariko abanyamurenge benshi tubagira impano nuko babuze igihugu bakomeze impano yabo basenga Imana ibafashe kandi n'ababyeyi babaha umwanya wo gukoresha impano yabo sawa urakoze Shuti bakunzi muhira TV tukaba twoshoje tukaba tugeze ku musozo w'iki kiganiro twari ko tuganira n'uruziruko rutuye hano muri Kenya rw'abanyamurenge bafite impano zigeze zitandukanye gukina kabumbu gukina maryogo bakaba rero barimo batubwira ku bijanye ni groupe batangije kugira baza bakina maryogo wenda no gukuza impano zabo dushishikariza urubyiruko rwose rero aho ruri mu bihugu bigiye bitandukanye kugira ngo babashe gukura amaboko mu mifuka babashe gusohoka bakoresha impano zabo muri iki gihe impano ni ikintu cy'agaciro cyane gikijije benshi ariko nanone mubikore neza mwitwararika mufite discipline kuko niba mushaka kugira ngo mugera kandi wenda kugira ngo ababyeyi bababuze ariko ababyeyi nibabona babaye ibirara bazohagarika kuko umwana w'ikirandu uzi umuyobego iyo utashye ababyeyi bakubona imyitwarire ibiki ariko n'imyitwarire neza nanone mu muntu zisanzwe mu mico yanyu ikagaragara neza ko muri ufite discipline bizogenda neza kandi n'ababyeyi ndakeka bazabashyigikira wenda ikindi kuba atabashyigikira wenda n'ibintu batari basobanukirwa ariko mwebwe mukomereze aho ngaho rwose kuraje Imuhira TV turahari kugira ngo tugende tumurika impano zigiye zitandukanye ndetse no kubafasha mu gupromotinga impano zanyu
tukaba tubashimiye kuba mwabanye natwe mwemeye kuganira nanje kuri micro ni jewe Museveni Eric no gusenga ngumaniza rangiza intambara mu gihugu cyacu mugire ubumwe mukorere hamwe hasigaye Yesu Kristo bisi yaza bitukorera